Ducireho. Indirimbo yiwe nawe numva n'abanzi. Iravuga ati vuba vuba, avuga ati ngo uyu mwana kumushyira mu mago gira vuba vuba vuba, garacana ku maso kamuntwara, gira vuba gira vuba. Tuvuga dusubiremo. Inyajwi, inyajwi urazizi? Banyigishe nage nasubiramo ntarebe. I I U U O O A A E. Okay. Ubwo ushaka indirimbo yiwe? Yes, ya Riderman nkuko nawe ubyitwa koko. Hari iriya Riderman ni umusinzi araramuka ari mu gacya. Kokoriko. Komeza. Riderman ni umusinzi nta kirapa. Kokoriko. Riderman ni umusinzi araramuka bari mu gacya. None se reka nkubaze Riderman, mu by'ukuri nawe witwa Riderman, nawe se urara usinda mu kabari? Yewe. Genda sinda ariko nkibuka gutaha. Uyambaye. Ni irihe jambo ryaba ryanditseho ku iyi jezi? Hano Real Madrid. Hano handitse Real Madrid. Nese Real Madrid niyo mu kihe gihugu niba utambeye? Muri hanze. Muri hanze. Ni ukuvuga ubundi se hari ibihugu biteye ku isi wabuze? Ku mugabane w'Uburayi. No muri Afurika. No muri Afurika. Ibyo ni ibihugu. Hanyuma imigabane uzi ingahe ngo itubwire? Izo ndyo uzuryizi. Izo ndyo uzigizi. Aba bo babahaye ahangaha bakahahaba ngo bahabe. Icyo cyananiye. Subiramo, gerageza. Aha biranca ibyo cyananiye. Gerageza. Subiramo numve. Aba bo babahaye ahangaha bakahahaba ngo bahabe. Abahabo bahaye abangaba bakabona bahabe. Oh yes, reka twongeye tubasuze bakunzi ba Kami Media Production. Iyi ni yacu ibagezaho ibyegeranyo bigiye bitandukanye by'ibyamamare. Wicyo nkusaba kanda subscribe kuri channel yacu kugira ngo ibiganiro byose bigiye basha kukugeraho. Ahangaha natembereye mu mudugudu utazwi cyane ariko bambwiye ko ari umugabo w'igitangaza ukomeye cyane, niyo mpamvu nifuje kumusura kugira ngo ngirane ikiganiro gihambaye n'uwo mugabo. Reka tumugereho kugira ngo tumusuze tunamubaze imva n'imvano y'amateka yiwe. Bimeze bite umusaza? Ewana kabisa barakumbwiye, nifuje kugusura umunsi kugira ngo tuganire. Ni byiza nawe witabe ntaribe. Ese umusaza ubundi mu busanzwe mu by'ukuri witwa ngo iki? Mu mazina abasanzwe? Amazina yanjye nitwa Minani Felicien. Yes, witwa Minani Felicien. Ese Minani Felicien ko abantu bajya bakunda kugira amazina y'utubyiniro, nta zina ry'akabyiniro baba bufite? Akabyiniro? Ntabwo nakabura. Kitwa akabyiniro ni irihe zina? Akabyiniro? Dore ku karirimbo ka Riderman. Riderman. Bivuze ngo bakwitsa Riderman. Ese koko bakwitsa Riderman? Iyo ndi ikitirwa cyiwe. Ni ikitirwa cya Riderman. Ese Riderman ko ari icyamamare mu by'ukuri, kuki bakwise Riderman bagendeye kuki? Niko nanjye nari mukunze mu ngoma ze, mu njyana ze zizamutse muzika nyarwanda rwazamura cyane. Ese nko mu ndimbo za Riderman zagiye zicaho, ni nk'iyo ndirimbo ya Riderman wakunze ukaba wanaturirimbiraho gatoya? Ari indirimbo iriya ndi n'inkuba. Niriya ndi rusake mu gitendo. Ndakwita mbangura nshwanyagura nyine ngenda. Ese wadutwikiye ku ndirimbo imwe ya Riderman wabuzi we wumva ushaka ukaturimbiraho gatoya? Indirimbo naba nzi. Hari iriya witwa hari rusake. Hari irafatanye na Dream Boys bati uyu mwana vuba vuba. Urumva? Iyo wibuka watuyirimbeho nka gatoya kugira ngo abakurikiye Kami Media Production babashe kwishima. Ese ni nkiye ngo dushyireho? Indirimbo yiwe nawe numva n'abanzi. Iravuga ati vuba vuba, avuga ati ngo uyu mwana kumushyira mu mago gira vuba vuba vuba, garacana ku maso kamuntwara, gira vuba gira vuba. Oh, wahita mwamwumvise Riderman avuga uti ni vuba vuba kabisa. Ese Riderman mu buzima busanzwe ubundi ufite imyaka ingahe? Yewe. Yewe ufite nka 25. Ufite nka 25. Noneho ufite ingahe ubu tuvugana? Ubu? Ubu nawe ufite nka 27. Ubu ngafite nka 27 niyo ufite. Ese ufite irangamuntu? Oya, nta rangamuntu ndafata y'icyemezo cy'u Rwanda. Kubera iki utayifite? Niko ababyeyi banjye batavuka inaha. Ntabwo bavuka inaha. Bavuka hehe? Hakurya ni Burundi. Hakurya ni Burundi. Ku ivuko. None we wibera mu Rwanda? Nibera mu Rwanda, ababyeyi bamaze gupfa mutanigizira inaha nisangira umuryango. None se kugira ngo uve mu Burundi uze hano mu Rwanda wahaje gute nta rangamuntu ufite? Hazi naha nazi ndi umwana muto byatari kabisa. Hanyuma se uza uri umwana muto uza ukambakamba uza n'amaguru cyangwa waje n'imodoka? Naje ndi kumwe n'abandi bavukana na mama. Baje baguhetse ukiri umwana? Baje bampetse nkiri umwana. None ko wari umwana se bakaza baguhetse wamenye gute ko baje baguhetse? Niko yasabwe ati reka tukore ku muryango wanyu Nyarwanda. Ese mu by'ukuri bamaze kukugeza hano mu Rwanda wigeze ujya ku ishuri? Nagiye mu nyibazo kugira mu wa kabiri ababyeyi bati wewe waratwerekera aho turivamo. None se kuko bagukuye mu ishuri ngo wabaye ikirara? None se koko wewe warabaye ikirara? Ntabwo narabaye ikirara. Niko nakora imirimo nyine mu rugo nayikora ntibayishime. Muri make ntabwo ababyeyi banyurwaga n'imirimo wakoraga, barakubeshya ngo uri ikirara uba mu ishuri. Sahi uwagusubiza mu ishuri se wasubirayo? Ubusayizi? Akareka. Kubera iki se? Aho ntabwo umaze kuba umuntu w'umugabo. Umaze kuba umuntu w'umugabo ufite umugore se? Ntabwo ndamugira. Nese ubwo uri umuntu w'umugabo? Ese umuntu nkanjye afite imyaka 27 uba wasubira mu ishuri? Ngiye ku bwanjye numva wasubira mu ishuri kuko igihe cyose upfa kuba ufite ubushake buriga. Ubwo keka nk'ubujije n'ubufasha nkamwe. Ubonye ubufasha wasubira ku ishuri? Nasubira. Nese Riderman mbere yuko uva mu ishuri mu by'ukuri ubundi wagarukiye mu wa kangahe? Hari mu wa kabiri. Mu wa kabiri primaire secondaire? Primaire. Primaire. Hari amasomo abarimu bajyaga bakunda kwigisha nk'inyajwi, hari akantu na kamwe waba wibuka wenda mwarimu yakwigishije? Mwarimu? Ubu ntabwo uranyimiwe ku mwarimu wanyigishaga. Ntabwo ukibuka akantu na kamwe mwarimu yakwigishije? Oya. Noneho ngiye kukwigisha utuntu kugira ngo uhite udufata, sibyo? Noneho ujye ugenda unadusoma tuzagufasha mu buzima busanzwe. Cyane. Ndatuvuga udusubiremo. Inyajwi, inyajwi urazizi? Banyigishije ntabwo nasubiramo ntarebe. I U O A E. Izo nyajwi nta hantu wigeze uzibona mu wa mbere primaire? Primaire nazigaga. None se kuki wavuze ngo nta kantu na kamwe wibuka wize? Nazigaga ariko amakaye nyine yanjye bahise bayanyiba. Amakaye bahise bayiba ntiwabona ukuntu usubira mu masomo. Bivuze ngo wari indangare. None se kuki wari indangare kandi uzi ko waciye mu buzima bubi Riderman? Nyine mu buzima bwituma nari indangare, hari ukuntu uvuga ati mugiye gukina amakaye mwasize ku ntebe bagatabaza bakabatwara yose. Ariko hari ukuntu umuntu yakoreshaga agakapu yajya gukina akagenda ahetse amakaye yiwe mu mugongo, we ntabwo wigeze ubikora? Wanjye ntabwo nageze ntwara amakaye mu mugongo. None se ako gakapu wari wakabuze cyangwa? Njye agakapu nari nkafite, ariko nagasize nyine kuko ndi mu nzu nyine mu ishuri. Ugiye usanga bagatwara. Bivuze ngo wari indangare, siko bimeze se? Cyane. Ibyo ntibyashoboka ko ibyo byatumye ababyeyi banga gukomeza kwiga? Nibyo bahise bafatiraho nyine. Ugomba ko ubutaha ugomba kwikosora ukazasubira ku ishuri, sibyo? Oh yes, turacyakomeje na Kami Media Production nshishikariza abantu gukanda subscribe ni TIG mukomeje gukurikira ndetse n'ubita Riderman umugabo ukomeye cyane kabisa abenshi muramuzi. Riderman turacyakomeje kuganira nawe mu by'ukuri wagiye utubwira ko ukunda Riderman cyane. Nshaka ko unkubita freestyle abakurikiye Kami Media Production bakishima. Okay. Ubwo ushaka indirimbo yiwe? Yes, ya Riderman nkuko nawe ubyitwa koko. Haririya Riderman ni umusinzi araramuka ari mu gacya. Kokoriko. Komeza. Riderman ni umusinzi nta kirapa. Kokoriko. Riderman ni umusinzi araramuka ari mu gacya. None se reka nkubaze Riderman mu by'ukuri nawe witwa Riderman, nawe se urara usinda mu kabari? Yewe. Genda sinda ariko nkibuka gutaha. Ukibuka gutaha. Noneho bivuze ngo Riderman nyirizi nawe ntabwo ibuka gutaha. Riderman nyine kuko niyo yatwitse ya bwa mbere. Ahubwo ati iyi ndirimbo nahise nyumva kuri radio yiwe nyine ati ni umusinzi ngo arara mu kabari bugake. Niko ubyumva mu ndirimbo. Urabizi se ko ari n'umusinzi cyangwa no kubyumva mu ndirimbo? Nanjye ni kubyumva mu ndirimbo ariko ntabwo ari n'umusinzi yataye. None se Riderman twagutembereye mu by'ukuri kandi umuntu ufana Riderman ntabwo wakagombye kwambaye ibirenge, kuki wambaye ibirenge mu by'ukuri? Ye n'ubushobozi bukeya. N'ubushobozi bukeya. Habura iki kugira ngo ubone amafaranga y'inkweto? Wambwiye ko uhonda amabuye, so byibuka? Ni kuyapusa. Ni ukuyapusa. Bakaguhemba icyata. Inkweto z'igihumbi ntiziba zihari se kutazigura? Kuko muri no corona ibintu byaje, ibintu byose bisigaye bihenze ubu. Bisigaye bihenze. Niyo mpamvu utagura inkweto? Nese ugana kuri icyatanu nkavuga ati ngiye kugura inkweto. Wigeze ugura inkweto se kuva wabaho? Naziguze zishaje ziracika ndajugunya. Nizihe nkweto waguze? Habaho Darifuru, Rugabire, Kamambiri, nizihe nkweto waguze? Naguze ubwa mbere Rugabire. Wowe waziguze angahe niba atari ibanga, Riderman? Rugabire aho nanaguze ndi Kibungo, nyigura inoti y'1000. Inoti y'1000 uyambara mu gihe kingana gite? Yambaye igihe kinini ngeze inaha. Ubwo bavuga ati inyuma yaho bagafata ibintu byo kujya ngo nigufate inzererezi, baramfata banjyana ntuza transit. Bakujyanye transit? Transit nagiyeyo. Hagana hehe? Kuruhuha. Kuruhuha bakujyanye. Bagufashe uri mu biki ko transit bahajyana indara nawe uri indara se? Nyene je niwo mukobwa wabo bari bakuze inaha. Ubwo baraza nyine mu gitondo ntigiye mu kazi mbona ngo vaye tugufasha. Twe twarakubuze. Hayobora mugabo witwa Mushenyi ayobora kuri joro. Baranjyana wanjye transit. Wahamaze igihe kingana gite? Batugiye mu kwezi kwa kane turi mu kwa 8. Hanyuma se umaze kuva transit ntawe bigufashamo kuva transit, bakuvanyeyo igihe kigeze? Igihe kigeze nahise kigeze nari ndangije. Hanyuma uje se wahise ubahagana hehe? Ubuzima bwakomeje bute? Ubuzima ukuntu bwahise bukomeza bwasubira mu rugo. Mu rugo nyaho mpabaye birancanga. Biragucanga. Hanyuma se izo nkweto ntabwo ngiye kubona izindi? Inkweto kuzibona nazo bazitwaye muri transit nyine muri ngendo. Barazikwibye muri make. None se Riderman, hanyuma iyi pantaro niba koko utambeshye, iyi pantaro yiguze amafaranga angahe? Amafaranga iyi niyo wambaye? Nayiguze amafaranga 800. 800. Ayo mafaranga yo wayakuye he? Nyina nakoreye. Nawe wakoreye. Hanyuma se uyu mwenda uzi ukuntu witwa se? Uyu ni jezi. Ni jezi. Iyo jezi se wayiguze angahe? Iyi? Nanjye ni umuntu wayimpaye. Ni umuntu wayiguhaye? Ntabwo ari wowe waguze? Oya. Iyi jezi se utabeshye nk'umuntu uyambaye, ni irihe jambo ryaba ryanditseho kuri iyi jezi? Hano Real Madrid. Hano handitse Real Madrid. Nese Real Madrid niyo mu kihe gihugu niba utambeshye? Muri hanze. Muri hanze. Ni ukuvuga ubundi se hari ibihugu biteye ku isi wabuze? Ku mugabane w'Uburayi. No muri Afurika. No muri Afurika. Ibyo ni ibihugu. Hanyuma imigabane uzi ingahe ngo itubwire? Umugabane naba nzinze ku mugabane w'Uburayi wonyine. Ku mugabane w'Uburayi. Naho ibihugu utubwiye ko ngari ikihe uzi? Hari igihugu icyo hanze no ku mugabane w'Uburayi. No ku mugabane w'Uburayi. No muri Afurika y'Epfo. Nshaka ko utubwira Riderman ubundi mu busanzwe utuye mu kihe gihugu? Njyewe ni mu gihugu cy'u Rwanda. Utuye mu gihugu cy'u Rwanda. Hanyuma ko nakubajije ibihugu se u Rwanda nturumbwemo, ntabwo ari igihugu se? Ntabwo ni nirwo. Hanyuma kuki se utambye ukavuga ngo hari umugabane w'Uburayi? Niko iyo dukunda amashampiyona yo hanze. Ukunda amashampiyona yo hanze. Hanyuma se amashampiyona yo hanze ni mwe shampiyona we ukunda? Ye kuko ubu mfana ino kipe nambaye. Iyi kipe wambaye harya wambwiye ko ngo yitwa Real Madrid. Real Madrid niyo ufana. Hanyuma se Real Madrid hari umukinnyi wabuzi uyikinamo? Real Madrid hari nk'unuze aba Neymar, na ba Messi, abandi ntabwo ndabamenya. Abandi ntabwo urabamenya. Oh yes kabisa, mwacyari kumwe na Kami Media Production, kanda subscribe nakwereka ukazogera kugira ngo ibyiza nk'ibi bijye basha kujya utakiye kumwe na Riderman. Uri kutubwira ko mu makipe yo mu Burayi harimo ba Neymar na ba Messi muri Real Madrid. Hanyuma se ikipe yitwa FC Barcelona urayizi? Ndayizi nani nabanyumva. Hanyuma yo nabahe bakinnyi uyizimo? Urutonde rwabo abakinnyi babo bakina muri kipe. Hariyo urebye ntuze ya Messi akina muri Barca. Akina muri Barca. Undi Neymar akina muri Barcelona. Kandi abo bose ambwiye ko bakina muri Real. Reka noneho twimanukiye ku ikipe ya Arsenal. Arsenal ugiyumva? Yo mu kihe gihugu? Cyo ku hanze. Hanze. Niyo hanze kuye mugabane? Ku mugabane w'Uburayi. W'Uburayi. Noneho nshaka kumbwira ikipe ya Arsenal ukambwamo umukinnyi umwe. Umukinnyi umwe. Ukambwira n'impamvu utajya wambara ijezi ya Arsenal. Kuko nk'ubu Neymar akina muri ino kipe. Iyo kipe Real Madrid. Ubu niwe nkabice bigacika. Arabica bigacika. Niyo mpamvu wambara iyo kipe kugira ngo umufane nyine. Umufane. Iyi kipe se koko ni Real Madrid urebye neza? Ni Real Madrid. Ninde wakubeshye ko Real Madrid? Vugisha ukuri. Yerega nge nankura kuri televiziyo. Ugenda kuri televiziyo ukabona bamba ijezi nk'iyi ngiyi. Na nirindi ni umweru n'umutuku wonyine. N'umutuku. Hanyuma aha ngaho handitseho ngo iki? Aha ngaha gutya imbere yawe. Aha. Handitseho ngo iki? Hano bavuze ko handitse Real Madrid, sibyo? Ngira ngo abakwikiye Kami Media Production mayibona handitse Real Madrid, siko atubwiye. Oh yes, nibyo koko dukomeje ikiganiro kuri Kami Media Production, turi kumwe na Riderman, turacyari kuganira ku makipe yo ku mugabane w'Iburayi, sibyo Riderman? Yego. Wari kutubwira ko ufana ikipe ya Real Madrid, nabyo byanditse ahangaha, nakubajije ni ahangaha handitse ngo iki? Hano akina kuba Arsenal. Hashobora kuba handitse Arsenal ahangaha. Hanyuma ahangaha hakaba handitse ngo iki? Real Madrid. Real Madrid. Oh yes, kabisa turi kumwe na Riderman, umugabo ukomeye cyane ndetse numvise anafite impano mu kuririmba. Reka twongeye dutwike kuri Riderman. Hari akaririmbo Riderman afite, sinzi nimba wabukazi, kitwa Umwana w'Umuhanda. Iyo ndirimbo urayizi? Iyo wayifashamo tukayiririmba tukabyumva. Nkagufashamo? Wowe ntabwo uyizi? Ndaguha ka sample nawe wikomereza. Yabuze izina, twagiye. Yabuze izina yitwa Umwana w'Umuhanda, seko n'inzozi niko yareye umwanda, sese n'inzozi kubara nk'indamutso, izina rye niko yawe Umwana w'Umurara. Riderman kabisa, umuntu ushaka gukora indirimbo na Riderman ni karibu. Ndumva ufite impano yo kuririmba, ntabwo umuntu yakora indirimbo nawe ngo bishoboke se? Twayikorana. None se impano yo kuririmba wumva uyifite koko? Twaza mwazamufasha nyine, tukaza tugakorana nkamwe tukaririmba. Ese mu bandi bahanzi nyarwanda ukunda Riderman atarimo, ni uwuhe muhanzi wumva ukunda? Ni uwuhe muhanzi wumva ukunda? Harimo bariya bakavuna Meddy, n'abari ba The Ben, abatamukoroze bose. The Ben hari indirimbo ye wabuze cyangwa Meddy? Hagati ya The Ben na Meddy uzi indirimbo yandi muri abo? The Ben. Hagati ya The Ben na Meddy. Indirimbo nabanze ya Meddy ni iriya bayitwa Birenze Igipimo. Birenze Igipimo. Nshaka ko ntwikira kabisa, yishyireho twumve niba uyizi, nzagushakira umuhanzi mukorana. Gisirayita kundo igoniruita tangira buhoro buhoro ikagera kure, abumenya aho biganisha, abumenya ko biramutsa, urahunga nkatuza, nzagukunda mutazongera kukubona, mbega ibyishimo, mbega umunezero, biragoye wese wabira, none ubu mba nkukunda birenze igipimo, byarenze igipimo. None se ninde ukunda birenze igipimo? Ninde ukunda birenze igipimo? Ni umwana wese nyifatiraho furi nyine tukirikundana nawe. Wamufatiyeho furi wowe? Wamufatiyeho furi bya tari. Hanyuma se umufatiyeho furi byaje kuvamo? Byaje kuvamo se twase dutandukana ye. Mwese mutandukana? Kubera iki? Kuko yitwa imyitwarire mibi nabi. Mwese Riderman, ubundi mu by'ukuri iyi nyogosho wiyogoshesheje uyikomora he? Inyogosho? Ngenda nyizireba ku bishushanyo hano ku masaro. Ku bishushanyo by'abantu? Mwese ibinyogosho wayikuye ku kihe gishushanyo cy'umuntu? Inyogosho? Harimo ba Messi, na ba Neymar. Ese Neymar atubwiye ko akina mu ikipe arya? Ya Barca. Ya Barca. Ubu niho akina. Hanyuma mu busanzwe akomoka mu kihe gihugu? Ku mugabane w'Uburayi. Ku mugabane w'Uburayi. Nakubajije ibihugu bitanu wanga kubimbwira. Ku mugabane w'Uburayi. Ku mugabane w'Uburayi. Ahandi? Ahandi ni hanze. Ni hanze. Hanyuma mu Burundi se waba uhazi? Nabo mazi. Mu Burundi ni igihugu cye, ni umugabane. Ni umugabane waho. Ni umugabane. Ukaba witwa ngo iki? Waho. Umugabane witwa ngo iki? Ntabwo nabwo ufata neza. Tukiri kumwe na Riderman kabisa. Riderman mu by'ukuri nk'umuntu wize ukagera mu wa kabiri, sibyo? Nshaka kukubwira ikinyarwanda ukagisubiramo. Uragishobora se? Nagerageza. Reka nkikubwite ugisubiramo. Tizo ndyo uzuryize. Tizo ndyo uzuryize. Tizo ndyo uzugize. Oya, subiramo neza ariko. Tizo ndyo uzugize. Reka nongeye nsubiremo rimwe, sibyo? Kugira ngo ibintu bigende neza. Tizo ndyo uzuryize. Tizo ndyo uzugize. Alright, turacyari kumwe no Riderman, twabonye ko afite impano yo kwirimba n'amagorane, murumva ko ari mubi cyane. Tugiye kujya ku kandi kantu none, sibyo? Ababo babahaye ahangaha bakahahaba ngo bahabe. Ababo babahaye ahangaha bakahahaba ngo bahabe. Icyo cyane ni subiramo, gerageza. Aha ibyo cyananiye, gerageza. Subiramo ni ababo babahaye ahangaha bakahahaba ngo bahabe. Abahabo bahaye abangaba bahawe. Rimwe. Abaho ngaba bahaye ngaha ni bahabe. Oh yes, turacyari kumwe na Riderman nkuko bisanzwe. Mu by'ukuri mukomeje kwikana TIG, channel yacu ni Kami Media Production, turacyari kumwe na Riderman. Ese Riderman, ni iki wabwira nk'abakunzi bawe mu by'ukuri tunasoza ikiganiro? Ikintu nafashe niko mwabona bishimira mwazi kunsura. Turi kumwe na Superfire. Superfire niwe arambwira ati tukeneye kugirana ikiganiro nk'iki. Murakoze cyane, twari kumwe na Riderman, ikiganiro naho ubutaha. Ciao ciao. Narebe.